Neza neza. Uramutse. Maze ufite mituweli? Mituweli nyine, ngewe nshaka ibyatsi rwatsi nkahiriye ariko ndishyira. Ha, reka turebe none ibigiye gukurikiraho. Nanjye mu ndebere ubu numiwe. Dore urwembe rushya rushya, umusaza agiye kuruhekenya, umusaza agiye kuruhekenya. Reka natwe twirebere. Mbona yewe. Jesus! Umusaza araruhekenya, ni kurwumva rukocoka. Urabona. Jesus! Abakinnyi. Nta maraso uvuye to. Nanjye ni mundebere, dore utuntu aciriye ifu, aciriye ifu, nta maraso uvuye. Ndumiwe, ndumiwe. Ntuze, ibi bintu biteye ubwoba. Mana nyagasani! Ibi bintu biteye ubwoba. Ubu nta bantu bajya bavuga, ariko ubu ntabwo ushobora kubakorana n'imbunda. Hari abantu ngenda mbyumva kabisa bavuga ati uyu musaza nta kuntu yakorera ibi. Ni guhita mwigana ukuntu wavutse urira, mwigana iwaho. Aha byose turareba ukuntu tubireba. Ariko rwose tugira izo naza izo bundi. Erega wowe uri umuntu wanjye, urabanza uzarangigisha n'ukuntu bahekenya urwembe. Subira no kumurebesha, wasanga ari nako byari. Oya, ntabwo ari niho yikanze kugenda. Ntukajye unabinyeganyeza cyane, ariko nanjye niba ambonga nta nagiye kutwereka ukuntu ngo navutse ndira.